maman baramurashye. Ngo Kami. Keuri kuvuga ibiki? Mama baramurashye. What? Baramurashye n'ijoro. Ahubwo rwema yakubije kuguhamagara yakubuze. None se. Ubu sari he? Nako ntabwo nzi na niwe baramurashye kare simbizi. Gusa nyine baramurashye. Rwema. Na rwema ararashwe. Kandi rwema yari umuhamagaye abimbwira. Yakuze kuri telefone ijoro ryose. Yaguhamagaye yakubuze nyine ngo barashe mama bamaze gutandukana.